niwe kugeza ubu yabimenye match igiye kuba meilleur joueur wa Rayon wenda yabimenye match igiye kuba babimubwiye wenda asa nugize confusion nk'utabyibutse neza ariko hari inyungu arayimubwira aramubwira atariko ntibikubuze gutanga ibyawe byose ngo ukine nk'umuntu wigengesera kuko nanone wigengesere tukavamo ni ikibazo so judgment ahiri cyane twigera mu by'igikombe suko utatanga ikarita no ku isegonda rya kabiri na penalty wayitanga bitewe n'ikosa bitewe n'uburemere bw'ikosa ahubwo ureba muri rya tegeko abasifuzi bagenderaho ritanditse ryitwa gukoresha inyurabwenge common sense gushyira mu gaciro ikosa ribereye hagati mu kibuga ku munota wa kabiri w'umukino utaratanga warning ugahita uzamura umuhondo usibye no kuba wenda tureka ibyo kuvuga ngo yarazi yuko probably wenda yakuzuza 3 ntazakina finale uwo mukinnyi umukuye muri match kuko ubugiye kumukinisha atari à l'aise ku munota wa kabiri ntabwo ari fair judgment international referee utatanze warning atari ikosa icyo twita amafote yayandi akomeye hari ikosa iberi rishobora kuza nk'ikipe kujya gutsinda igitego barabona abantu bari muri county igaragara ni action yayindi akisera ubona icyo bita action itanga ikizere cy'igitego cyo bita doxo iri muri obvious goal scoring opportunity ari chance igaragara naho duel yo muri mediane abakinnyi ba Rayon Sport batandatu abakinnyi ba Gorilla batandatu baraho basaraundinze aksiri kuba ni mu kibuga hagati umuntu agonganye nundi bakubitanya amavi no yose tubaje ni ibintu cyakiriwe neza cyane nge mbiganira na coach hari ingingo namubwiye ngo ikintu ugiye kumbwira ndi kucyumva mbere yo kukivuga ugiye kumbwira ikarita ya Richard batwicaye tamtam aramwe ngo ariko rigane ngo mujyo ndavuga ni icyo ugiye kumbwira ndakizi ni ikarita ya Richard ko n'abantu twari turi narabwiye umunota wa kabiri utanga warning sibyo hari ikintu nta kosa nta nikosa yari yabaye n'umunota wa kabiri niyo cyangera nko muri critique y'abasifuzi Lu Hakizimana Lu na Sekebe ukuntu bakoze icyo bita critique bari abasifuzi bagira ibyo bita critique iyo match zarangiye bakora critique dore ngiye cyo bivugira kandi nindaho buriya nituza no kugera imbere abantu babyumve iteka ikintu cyitwa judgment zitari fair zafekta abantu bose reka ngo urugero ntureba Richard ko yaremere joueur wa Rayon Sport ari umukinnyi mwiza twese duhuriza ko akomeye nta gusiba finale ya Peace Cup kuri we abantu bashobora kuvuga ngo Apr yatsinze igatsinda Rayon ikanagenda kanagitwara nibyo Richard atari nta mukinnyi mwenda umwe muri equipe wavuga ngo ni igitangaza wenda n'ubundi bizitwa ko yatsinze Rayon ako mu by'ukuri twe nk'abantu baje kuri umupira haba hari inkingi ya mwamba itari ihari itaduhaye le vrai Apr contre le vrai Rayon Sport nitwa twabonye igipimo kiri fair sibyo rero ni vice versa nje nanabivuga no mu gihe wa Dauda karto itariyo ikamusibya match you see so iteka rero abasifuzi ukwiye kujya muri iyo angle irenze gufata icyemezo gusa ukanatekereza n'imikino yindi ukanatekereza ndagwa nk'urugero abanye Kamavinga ku Champions League Paris Saint-Germain nuzo bakuramo Bayern Kamavinga akoze ikosa rya mbere bamuha ikarita y'umuhondo akora ikosa rya kabiri burya ntabwo umusifuzi yamuhaye umuhondo murabizi yakandagiye umukinnyi wa Bayern mu kibuga cya Bayern umusifuzi arasifura ariko ntiyamuha umuhondo Kamavinga ubwe niwe watrigarinze deuxième carton jaune Kamavinga ni nawe yarahawe warning ku ikosa rya kabiri we arangije aterura baro ibyo bita ku delaying umukino ahita akora ikosa rya kabiri risanga rya rindi amaze gukora ryo gukandagira umukino you see mu yandi magambo ikosa rya mbere yakoze bari muhereye warning ntibari muhera karito kugira ngo date bya carton rouge you see arangije we aterura baro adelaying umukino wamara ku mwindi karito uzi icyo umusifuzi yabikoreraga sishyira ikipe muri position yo kuba yatsindwa umukino kuko ifite carton rouge ngo ibimbareho iyo niyo bita common sense uri kubona kse kubera iki nibyo navuga kuri Richard ahantu akoreye ikosa ni mu kibuga cya Bayern ntabwo Bayern yari igiye gutsinda ngo mvuge ngo abujije uburyo bugaragara so ibi bintu rero nuko dora tubivuga abantu ntibabibune ariko utu twemezo duto abantu bita duto bagera mu kiza ashobora no kugaruka finale oya buretse utwo twemeza abantu bita duto
uwo bita Daniel Sibati yumvikanye rega yasifuye match ya Arsenal na Paris Saint-Germain kimwe cya kabiri niwe bongeye baha finale ya Champions League iyo umusifuzi ari umusiniya se ibyo byose birashoboka niwe mukinnyi usigaye mu Rwanda ukuze mu babonye badge kuva kera numvise ngajya muri retirement hari ikintu numvise ngajya muri retirement Axel hari ikintu cyagiye cyawa navuga ngo ntitukavuge ngo critique runaka ikintu kitarimo fairness mbaye mbivuze wenda umuntu azakinyicira ibe kuri rebe kuri APR ngiye ikintu cyitwa injustice cyane gasogi na gorira nibe gasogi be gore ibete ikintu cyitwa injustice yari kubise narinze ko agiye gusohoka muri stade ni ikintu cyose kirimo ugiye ku mukino w'ejo ubwo bita Lika Pizarro rega none arayitera gatandatu sinshobora kugikontrola ngo reka nenze ngo ntawa injustice nizo tukiriho n'ubundi zirakomeye tujye ku munsi w'ejo ejo habaye match ya nyuma kuri Apr twayisoje twibutsa abantu ko finale ni tariki 20 n'ibyo kuvuga iragarukamo ariko kuri Peace Cup twayisoje Etenseri na Gorira tariki 22 bazakina umukino wo batera umwanya wa gatatu abantu bawibuka ntibajye bawibuka ariko ubu hari bazakina ubwo ya mbere zatwara miliyoni 12 iya kabiri 5 muri Peace Cup yego 12 iya kabiri 5 ya gatatu 3 izabaye 20 akse kuva ryari ushize babaye 20 ni 20 imbumbe Peace Cup nicyo bavuga 12 kongera 5 17 kongera 3 ya gatatu 20 nuko babisobanura ariko ni make pe gikombe cy'amahoro waruzi ko yambaye izahabwa 20 n'igihembo kareka ni make cyane nyine miliyoni 20 zagabanwa n'amakipe zigabanwa 3 iya mbere 12 ya kabiri 5 ya gatatu 3 ko Rayon y'abagore niyo ndi kwibuka neza ko yahaye 20 kandi n'abagabo nizo babahaye ni miliyoni 20 ubwo batwunganire niyo makuru yanyuma ngiye mperuka baba twungane nta kibazo neza nayo ni make still nayo ni make still nayo nagara amafaranga menshi ejo rero ari Hilali ya mbere indi mikino isigaye izakinwa na ari Hilali ngo y'abatoye ya mbere yakinnye umukino wayo wa nyuma hano mu Rwanda isoza saison muri aba grand joueurs nyine nibo mvuga nagara wa nyuma ntunganiye bazagaruka bakine na Elimelek baho ubwo bazabuzuye bura bagomba gukina na Elimelek ejo ako joro nese nikomeza no barayimura nyine bimuye match bana Elimelek kugira ngo bazakine bose baragarutse habo bakina ba Elimelek na ba ari Hilali ubwo bazabuzuye bo bazabuzuye so imikino yose ihagarara yo bari basigaje iyo basigaje yindura cyo wa Elimelek yo barabapeti no bazakina kuri polisi ubwo rero bakinye ku munsi w'ejo batsina Gasogi igitego 2-1 twabivuze Gasogi nyine na Kenisi ntago bishimiye penalty yahawe ari Hilali cyane nayo niho nogeza match gira umugisha yacenze abantu abageza muri box yiterera mu izamu none akubita poto baro iri ibigaruka umukinnyi wabo rwose agiye gutsinda igitego ngo noge ifarazara mukuru shahi penalty pe we kunda abo kubera ko bari mu kavuyo Kenisi ko batari bibonye neza rwose ku mashusho yaramukuriye ngo buza gutera mu izamu Sam arahagaze imbere yabo abaraho areba yari penalty clear so batsinze ibitego 2-1 rero match yagombaga kuba igikombe bari banabibwiwe mbere bivuga yuko ngo babisabye kugira ngo babone ukuntu bajya muri Sudani gukinira area ya tournament yabo igena umuntu uzasohokira igihugu cya Sudani Apr Fc so basabye Rwanda Premier League na Ferwafa ko bahabwa igikombe niba nyine baramutse banganyije cyangwa batsinze so babigezeho rero bahabwa igikombe mbere na mbere felicitation kuri ari Hilali ngiye mpamvu nyishimira nyine yagaragaje ko hari ibyo tugikeneye kwiga muri rusange nta numwe usize undi yuna Elimelek batwetse yuko nyine hari ahantu twava hari n'ahantu twagera mu bijyanye no gutera imbere k'umupira wacu muri station batwaye igikombe station rero rwose bakibonye bakimerita mu mikino 31 bafite amanota 73 baziganya ibitego 50 urumva kuntu bakwiye felicitation iri kubaha barakoze pe rwose nejo gira umugisha yaravuze ati tugize saison nziza ati shampiyona mu Rwanda irakomeye amakipe yazaga yadukaniye banavuga yuko nabo bakinnye muri za Mauritania za Botswana niba neza bavuga yuko ngo wanga rero babonye competition itandukanye n'ibyo bihugu bindi cyane mu kintu bavuga baravuga batera nk'ikipe yabagakinye na Rayon tugasanga Rayon yavanye amanota byoroshye itsinze nka 2-0
noneho bakavuga bati niba Rayon yatsinze ahangaha byoroshye kandi iyo twirebye tugasanga Rayon tuyiri hejuru iyi match zatworohera ariko baravuze bati amakipe yose yazaga yabakaniye hahandi ngo bakugere 100%. Urankagira umugisha warabizi ko nimero 2 bagomba kuba muhagazeho. Aravuga ati ni championnat tugoye cyane ko amakipe yabaga tuzi akaza nyine ashaka guhangana natwe. Baratsinda sibatsinze match enye ariko mu match zabagoye. Ukora yarabatsinze Elmerek irabatsinda, Kiyovu irabatsinda na Musanze. Cyane enye. Gira umugisha aravuga ati match yatugoye. Ni match ya Kiyovu. Yabyivugiye muri interview. Bati match ya Kiyovu match ibanza, Kiyovu batsinda. Bati yaratuvuye cyane no mu mutwe tusoza badutsinze. Mereka Kiyovu irakomeye. Kiyovu yarabaserereje. Umure yaraza kuyumva neza narayumva. Kiyovu namukura. Mukura yatsinze Elmerek nari Hilal cyarimo. Yego. Yazitsinze zombi. Kabisa rero bose barashimira cyane amakipe mu Rwanda ngo yabahaye competition na challenge. Byanatumye no muri Champions League nubwo batagize aho bifuzaga ariko babaga bameze neza pe. Barakire gukabona karabona bavuye muri competition. So abafana ba Apr rero bari bagiye kuri stade mbere kuko bari bafite indi match yabiri bukurikireho yo y'igikombe cy'amahoro bakurikiye umuhango wabaye gutanga igikombe match yari Hilal urumva nyine kure ko match bari yari bukurikiyeho hari abageze imbere yari Hilal bashaka no kureba koko ko ibyavuzwe bikirwa mu bashaka no kureba koko ko ibyavuzwe na Ferwafa rimwe na rimwe inyuranye na Rwanda Premier League bishyirwa mu ngiro. Urango ni banishimiye ukuntu batanze igikombe. Abafana ba Apr byarababaje. Urango ngo bababajwe n'ukuntu ngo batanze igikombe n'imidani. Imbere ya match yabo na Etincelle. Ngo bashaka baza kubitanga nyuma byarangiye bigiye. Abafana ba Apr batuma subira inyuma. Subira inyuma. Njya no mu mategeko. Kuko abafana ba Apr abanyamukije ikintu hari umufana wa Apr wamuhaye itegeko. Ya Rwanda Premier League na Ferwafa. Bisorusa yizewe se umunyamupira. Itegeko ryanditse yari impaye ndariverifya nsanga niryo koko. Rivuga Ferwafa na Rwanda Premier League batanga igikombe ku ikipe ya champion ryari. Okay, soma itegeko. Urumva kamera aho ngaho mbere yuko itegeko turyinjiremo iminota iri kuducika. Nivuga ngo igikombe niba watwaye champion igikombe bakiguha ryari. Yego. Ferwafa baravuga ngo ikipe yatwaye igikombe ni ingingo ya 30 igikombe n'imidari ingingo ya 30 agace ka mbere biri mu Kinyarwanda mu Kinyarwanda ikipe yatwaye igikombe igishyikirizwa ku mukino wa mbere yakiriye ukurikira umukino yakwijeho amanota atuma itwara igikombe iyo nta wundi mukino izakira igihabwa ku mukino wa nyuma w'irushanwa bati ko ari Hilal gifite imikino kuki ejo ntiyari yakiriye nigasogera yakiriye oya ntiyari Hilal yari Hilal aho ndagufasha reka yari Hilal na protocol yari Hilal cyane n'indirimo zacungwa n'izandirimo z'icyarabu uri neza kari Hilal bambaye umwe n'ubururu bari abantu muri protocol gasije twakiriye bambizi mubwiye ko ari hano yari yakiriye gasije yari yakiriye ira match turaza kubaza neza dukomeze itegeko igihe nge nta nubwo ndi kubona ari cyo kibazo timing tugende gusa ntiyari yakiriye ntabwo mukwiye gupfa ikintu cya timing si yo kibazo